Narakubwiye urupfu rwawe ntuze. Njye sinabikubwiye. Wari ubizi. Wari ubizi. Neza mumenyera mwebwe. Cyo niki? Cyurase. We bite byo? Jye wari ushomuzanye n'aba bantu muramungana. Oya ntabwo nashomozanyaga nabo baza dosiye dore ngakari. Ibigambo avugaga sinabyumvaga. Sinabyumvaga ndi hari. Sinabyumvaga ndi hari asha. Si mwebwe mwanangiye, nibo banangiye. No se abana murangana. Abana muri mu kigero kimwe. Muri mu kigero kimwe n'aba bana. Kubeshye. Mwana baye, nigeze barakubeshya kigoryi. Reka nze nkubwire. Abana murangana. Abana murangana. Akazi kakuzanye naka. Akazi kakuzanye naka. Akazi ko mu rugo, nakazi ko mu rugo. Nose kutagakora ugashomozanya n'aba bana. Muramungana. Muramungana. Muramungana wowe. Yadukubise. Reka ngakore muramungana. Oya. Ntabwo ikintu cyakuzanye hano. Ntabwo ikintu cyakuzanye. Naje. Ayiwe. Ndakizi. Nose abana murangana. Baje nari dukoze ibyombo. Idore. Jye wohereza kumva. Nakumvaga. Nari ndikoze ibyombo. Ndanakete hara nkwereka. Ito basi mu nitahe. Kiboko ngo nkwereka. Isubirira iwacu mu cyaro. Mu mitike nisubira. Ahubwo ngiye kugufata ngukingirane. Mu mitike nisubira iwacu. Muri toilette tuzavamo hashize ukwezi. Mu mitike nisubira iwacu mu cyaro. Ikiboko ushaka ikiboko nkwereka. Izi mbwa zaturutse mu ntara ziza. Mu mitike. Tikiriki. Mu mitike. Tikiriki. Mu mitike. Mu mitike nuko. Ngiye kukubohera muri toilette kuko uzongera gusohokamo hashize ukwezi. Hari umuntu uzamye kwaje no gukora akazi hano. Ndabyumva. Ndamuraza muhotera kwana twabyaye nta soni shama mufite. Nari ndikoze ibyombo. Nari ndikoze ibyombo nukuri bahita baza abana bahita bamagarara hejuru bikoze byose ko ariko bimeze. Mwese niko mutemura karindagira. Ngiye kumva mukanya reka ndangize akazi noneho niba ari byo muri kundega ndahita nakuba mama kubura noneho nanahakorope. Bayakorope vuba vuba wino. Yakuntu gisa we. Kambanze ndangize koza ibyombo. Jewe ndahita nza uri kumva. Reba isabune yacu iri gufurisha. None se nyine twaguze isabune nyinshi. Kugira ngo ego ko mana we. Kugira ngo nyine isabune ibyombo bike bike bimere neza ndeba kugira ngo ibyombo bike reba nk'uko nguko. Sije umuntu uzi gukuba agakuba paka ikintu kigasubira bushyashya. Reba agakuba paka nta n'akantu isabune tuba twaguze iba ari nyinshi none isi ishira mu masegonda. Toka! Wowe uraza kumfasha mu kazi njyewe, by'aka kazi njyewe. Aka kazi wibashe none ugaruka none urwo rutwe rwawe ite ndumena. None ibyo mwigize none. Reka ukuntu babigize ibyombo. Yego urabona da njyewe. Reka ukuntu ibi byombo babigize. Mba nabyogeje neza. Ninjye muntu, ninjye mukozi wo muri rugo. Ubakorera akazi nk'uko. Ntabwo urajya ugakora neza. Uzagenda ubaze mama wawe. Reba ikuni irenze isi. Ariko nawe uravuga we. Iranze we wabasha kuyikoropa. Mutamfite se ninde wayikoropa? Ninjye muntu wa nunga ukoropa. Reba ukuntu hasi. Mundeke. Turabyanze. Mundeke nje nikorera akazi. Turabyanze. Uri kumva? Turabyanze. Murashaka iki? Nawe urashaka iki? Wowe urashaka iki? Urashaka iki wowe? Tuje kugutonganya kubera twafuze imyenda yacu. Ako nano narumiwe. N'abana b'iyi minsi musigaye muzi gutongana gutongana. Yego. Reba nkawe uje kuntongana nawe imbere yanjye. Kuntu iriya myenda isa. Hagira umuntu bamfubije ibintu. Ndaje ndahakubura hose ndahakubura. Hagira vuba unadutekere. Nawe urashonje. Kandi we nawe bazakwigisha imico mibi yo kuza utuka abantu. Niwe kana nari mfite keza kaganira tubasha kumvikana. Reba nawe ukuntu isu. Uya kureba mu gikoni ukuntu hasa wacu. Mu gikoni mba ego none watangiye no igicucu. Ngiye mu gikoni no buretse. Ukuntu hasa hariya. Ngaho ndebera ukuntu hasa. Reba turebe imyanda yuzuye hano. Mureba mwabugurya imwe ko muri batatu bw'ubwana. Mukanya nimba zingazinga nakabazingazinga. Tuzinge nimba uri umugabo. Oya, ntabwo ariko kazi kanzanye. Njye nkora akazi ko mu rugo. None se kutagakora neza ukuntu wapfuje imyenda iri hariya yanjye? Ndabona amasogisi ukuntu asa. Ayo masogisi n'imyanda iriho. Reka turebe. Arasa umva arasa neza cyane. Wapfire ukuntu yanduye. Ntabwo yanduye bana. Ahubwo reba, kuri none umubwire. Uranadukafura genda. Narakubwiye ngo mbese narikubwiye. Wari ubizi. Neza mumenyera mwebwe. Cyo ni iki? Cyuraje. We bite byo? Jye wari ushomuzanye n'aba bantu muramungana. Oya, ntabwo nashomozanyaga nabo baza dosiye dore ngakari. Ibigambo avugaga sinabyumvaga. Sinabyumvaga ndi hari. Sinabyumvaga ndi hari asha. Si mwebwe mwanangiye, nibo banangiye. No se abana murangana. Abana muri mu kigero kimwe. Muri mu kigero kimwe n'aba bana mbona mungana. Oya rwose. Ariko baba ntabwo uzi icyakuzanye hano. Basanze mu kazi. Uri kumva baraza barambwira ati ngo ibyo byombo. Uturuka ahagana. Waje kwaka akazi uvuye he? Yewe patrone wanzanye. Patro yaranzanye yaranzanye. No se ngiye ndi iki cya? Ndi iki cya uri kumunani imbere yawe? Ngiye ndi iki hano? Uri muri umuna wa patro. Ariko nyine nawe ukitwaza izo mpamvu. Ukitwaza izo mpamvu. Yo hari ucyomuzanya n'abantu wabona mungana. Rata ubwo nakubwiye nabi. Wabitubwiye nabi. Nose barakubesha. Barakubesha. Mwana baye. Nunigeze mu tugutabara neza. Barakubesha kigoryi. Kanze nkubwire. Abana murangana. Abana murangana. Akazi kakuzanye naka. Akazi kakuzanye naka. Akazi ko mu rugo nakazi ko mu rugo. Nose kutanga ko ugashomuzanya n'abo bana muramungana. Muramungana. Muramungana wowe. Yadukubise. Reka ngakore muramungana. Oya. Ntabwo uzi ikintu cyakuzanye hano. Ntabwo uzi ikintu cyakuzanye. Naje. Ndakizi. Nose abana murangana. Baje nari ndikoza ibyombo. Itore. Jye wohereza nakumvaga. Nari ndikoza ibyombo. Ndanakere tuhara nkwereka. Ito basi mu nitahe. Kiboko ngwa nkwereka. Isubirira iwacu mu cyaro. Mu miti cyane isubira. Ahubwo ngiye kugufata gukingirane. Mu miti cyane isubira iwacu. Muri toilette tuzavamo hashize ukwezi. Mu miti cyane isubira iwacu mu cyaro. Kiboko ushaka ikiboko nkwereka. Izi mbwa zaturutse mu ntara ziza. Mu miti cyane. Tikiriki. Mu miti cyane. Tikiriki. Mu miti cyane. Mu miti cyane n'ukuri. Ngiye kukubohera muri toilette kuko uzongera gusohokamo hashize ukwezi. Hari umuntu uzamye ko aje no gukora akazi hano. Ndabyumva. Ndamuraza muhotera ko hano twabyaye nta soni shama mufite. Nari ndikoza ibyombo. N'ukuri bahita baza abana bahita bamagarara hejuru. Bikoze byose ko ariko bimeze. Mwese niko muteye murakarindagira. Oya rwose mbabarira. Siko muteye. Oya umuntu kuri mbabarira. Reka mbigusobanurire neza ukuntu byatangiye. Bone aha niho koza ibyombo. Aha niho muhera. Aha niho muhera. Mumenyera abana bacu. Aha niho muhera mumenyera abana bacu. Ndatangiye ndikoza ibyombo n'ukuri. Ubundi hano ufite kondisiyo uba ugomba kugendera. Uranyumva neza? Uranyumva? Ufite kondisiyo uba ugomba kugendera hano mu rugo. Uri kubyumva? Ndi kubyumva. Uri kubyumva? Ndi kubyumva. Uri kubyumva? Bagikubise. Naje gukora akazi. Noneho nkuvunye amaboko ngiye kukuvuna amaguru. Oya. Ngiye kukuvuna amaguru guhera aka kanya. Naje mu kazi ko mu rugo. Naje gukora akazi ko mu rugo. Ashumika imbwa. Ntabwo uzi ikintu cyakuzanye hano. Naje mu kazi. Ubu uri kwivugishwa ngase ahariwe. Toka usigaye umenyera n'abantu mutaziranye. Ku kazi kawe ntabwo ujya ukarangiza vuba. Ujya ukarangiza vuba reba umaze iminota ingahe? Ye baba we papa yageze vuba vuba. Wakigira vuba ibyombo reba igihe wabyogereje. Mwambabari. Kandi mwebwe ni indakara. Nta nubwo papa wanyu na mama wanyu nta nubwo bajya bambwira ibyo bintu. Mu kazi waranzanye wowe ureshya gutyo waranzanye mu kazi wowe waranzanye. Reba wowe wigeze unzana mu kazi. Nakakuzanyemo. Twakakuzanyemo. Waje se muri uru rugo ari ukakuzanyemo. Njye narizanye ni papa wawe yaraje ansanga ahantu ndi gushaka akazi. Mana wereye ukuntu gisa we. Reba ukuntu usa. Ngiye koza ibyombo mbirangize. Mbatekere. Nuba wadufuriye amabogisa, nuba watwogereje inkweto, nuba wanadupfuriye imyenda. None se ibyo byose mbikora ku cyumweru. Ku cyumweru mwabuze ibyo kwambara, reba ukuntu uba ukeye, reba ukuntu wowe uba usa neza. Ibyo byose muba mwabyifuje. Wafubije imyenda yacu rero. Kuba wabipfubije. Shaka iki? Nawe urashaka iki? Wowe urashaka iki? Urashaka iki wowe? Tuje kugutonganya kubera twafuze imyenda yacu. Ako nta narumiwe. N'abana b'iyi minsi musigaye muzi gutonga.